Mzee, igihe kirekire kabisa. Nta gahunda z'akazi ziba ari nyinshi, ziba ari nyinshi. Uretse ko akacu noneho bagiye no kutwirukana. Aha wa muntu wese wavuga iki ko ari byo biri hanze aha ngaha n'iki cyorezo kituzengereje? Ase hatugejeje abana bangahe di? Wagira ngo ntihabuzweho gato muri kipe n'abafana se? Niba kugejeje abana 10 se, harimo n'igice kikirimo. No, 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 no. Oya, ntabwo ari igice, ahubwo n'umwana wese kugira ngo ikipe yuzuye. Ahubwo se muzehe Tayiga, ibya business bigeze hehe? Urambabaje ngo business. Yaba wari uzi ko noneho tugiye kujya dufata agataro tukazengurukana mu muhanda? Iby'iyi minsi ya korona niho irimo iratujyana, icyorezo cyugarije isi turadusiga dupfa. Cyaje nka tap and go, ntikizasubirayo. Dore n'abanyeshuri bagiye gufunguriramo ejo bundi, gusa amafaranga azava muzehe Tayiga? Ejo bundi? Ariko ino munsi turi kwa kangahe? Ejo bundi nibwo amashuri azahita atangira? He, usigaye uri igisazi. Noneho ahantu usigaye ukura ayo makuru ntabwo hizewe. Kuri radiyo ntibakivuga, keretse niba abanyamakuru b'iwacu barapfuye, iwanyu akaba aribo barimo kubitanga. Ukireba na televiziyo, siko amashuri ari ejo bundi mu kwa cyenda. Ndeba amakuru? Urambabaje cyane. Ubu isaha yitwa saa 6 nibwo nagakwiye kuba mboneraho ayo makuru urimo kuvuga, kandi sinkireba, amaso yarahumye. Ubu nsigaye ndeba nijoro nk'igihunyira. Papa, wa muntu wari wadukabye ifu y'igikoma yaje kutwishyura. No, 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 no. Ngaho muzehe, bizacamo. Ntabwo ubu kwirirwa agendana na bariya abana b'ibirara b'abakene hano hanze, yumvisha umwana bivuga, niyo mpamvu aje avuga ngo ifu y'igikoma. Mugisha, muzajya kwiga ryari? Papa, rega n'ejo bundi kuwa mbere. Ajya uzakenera isabune ingana iki? Ibiti biri yonyine. Muzehe Tayiga, mbivuga rwose, abana ba hano ntabwo bajya bamenya ko se ari umukire. Ubwo se urumva uzajyana imiti ibiri y'isabune yakumarira iki? Ugomba kujyana imiti itanu. Wibuke no kuzajyana na Omo uzamesesha ari amashuka y'umweru. Ese ubwo kutarumbwe n'isabune ya Sante yo gukaraba, urumva uzakaraba isabune bameshesha? Uzakenera imiguru ingahe y'inkweto? Ibiri yonyine irahagije, papa. Muzehe Tayiga, aba bana ntabwo bajya bamenya ko bafite se w'umukire. Ng'imiguru ibiri, nta nubwo atekereza ko yagera ku ishuri, kubera ko abana bazi ko avuka mu rugo rw'abakire bakamwiba. Wakabaye uvuga imiguru nk'itanu nibura, bakazakwiba itatu ugasigarana ibiri, umwe ukajya wigana undi ukawugira uwa siporo. Hari ibindi mukenera? Ni biriya bipapuro bya papier hygiénique? Oya, ibyo byo nzakuzanira ikarito. Amavuta uzajyana amacupa atanu azaba ahagije. Ngasubira mu kazi. Yewe, bizaca. Reka noneho ngera ab'iwanjye, kuko nabo bagiye kuntera ibibazo nk'ibyo ngibyo. Mugisha, Mugisha, vayo hano. Ugatinyuka ukambwira ngo imiti ibiri y'isabune? Uyobewe ko uzatwara isabune ya 200? Reka njya kumva ngo imiguru ibiri y'inkweto. Ugomba kujyana za nkweto najyaga nkinana kera nkiri umwana, nizo ugomba kujyana. Ngo papier hygiénique, papier hygiénique, ibyo ni ibyana by'abakire, ni ibya mu bana b'abakire. Papier hygiénique hariya ugomba kujyana biriya bikayi niganaga nkiga primaire, nibyo uzihesha. Wenda bizabe ngombwa ngo ugure ikindi gikapu. Ndabizi ntibanatuma wigana ujyana hano gukina mu bana bagenzi bawe. Ariya niyo uzasubizayo, uzaza uyamese. Ibyo nakubwiye byose uri kubyumva? No, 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 no. Muzehe Tayiga, nta kibazo rwose. Mugisha, genda uzane ya bag tujye kuri banki.